bakunzi b'umurongo wacu Info France Rwanda ndabashuhuje ndabaramukije kandi rwose ndabifuriza kuboneka kugira ngo mukurikirane ikiganiro nabateguriye uyu mwanya ikiganiro gikusanya ibimaze iminsi bitambuka ku mbuga ndetse nyinshi ariko kandi ubona bihurije hamwe kugira ngo dushobore kugenda tubungabunga umutekano n'amahoro y'abanyarwanda hirya no hino mu mahanga cyane muri diaspora aho turi ariko no mu gihugu cyacu kuko ibirebera hanze ku banyarwanda bigira ingaruka no ku banyarwanda bari mu gihugu imbere. Ubu rero nabateguriye ikiganiro cyo kuvuga ku byerekeranye n'ibihimbano bya Nahimana uriya wari padiri hanyuma bakamwaka ubusaserdoti ibyo bihimbano cyane cyane bigamije kurangaza no gushotorana kuko hari kihishe inyuma y'ibyo bihimbano ariko ubundi Nahimana abamwibuka ninde akora iki muri iki gihe cyanone ahugiye mu biki iyo urebye usanga uyu mugabo Nahimana Thomas wari umusaserdoti kiliziya gatolika ikaza gusanga yayobeye mu bindi cyane cyane amaze guhunga paruwase yakoreragamo hariya mu bushi hariya ikamembe hariya mu mbese Rusizi ubwo amaze gusa naho abakwepa akagenda gutyo akaza hano mu Faransa yarahageze abanza kwiyoberanya abanza gusa naho yinjira muri societe y'abafaransa mu banyarwanda bahari cyane cyane ndetse nanjye mpingukiraho turamwakira tumwishimiye ndetse tumugirira misa turamuririmbira dukora n'amateatre ibintu biraryoha ariko nyuma yaho Nahimana Thomas aza kugaragaza uwo ari we ndetse n'imigambi ihishe mu kuva mu gihugu cy'u Rwanda. Nahimana rero uko tumuzi mu buryo bugaragara nk'uko imbuga nyinshi zikunze kumuvugaho cyane cyane ko ari ntabwo nabura kubabwira ko rwose ari enerema très dangereux ni ukuvuga ni umuntu mubi ni umuntu ufite imigambi mibi cyane ni umuntu wa mbese waranzwe n'ubugome waranzwe no gushotorana waranzwe no gupapira ibintu byinshi waranzwe n'intambara mu bigo by'amashuri yigagamo aziyoboye azitegura ni umuntu waranzwe n'ubugome cyane muri paruwase ni umuntu waranzwe no gucamo ibice abakristu yayoboraga ndetse bamwe akanabahemukira ntitwanga kuba kuyagira n'abatwara n'amafaranga ndetse ibintu byinshi ubwo na kiliziya izagira igihe cyo kuba ngo dore amafaranga yatwaye nayagarure ariko cyane cyane uyu mugabo icyo azwiho nuko ari umuntu uzi gusenya ingo z'abakristu ni umuntu uzi gusesera agashaka abagore b'abagabo b'abakristu yayoboraga ku buryo uwo mugambi yari afite yanawukomeje ageze mu buhungiro mu mahanga ubu nibyo abamo cyane ariko mu byerekeranye nuko azwi nuko ari wa wundi ugira imigambi mibi gusa aho yicaye hose nuko yicara gusa ateganya ibibi aho guteganya ibyiza biri imbere mbega muri kamere ye ni wa mugabo mubi pe wa mugabo udafite ikintu cyiza wamubaraho kuko yarabifunukuye byageze igihe agaragaza ububi bwe umwambaro wa gisesero dutamaze kukuramo yagaragaje Nahimana icyo ari cyo. Icya kabiri nawe ushaka kuvugaho cyane cyane ni bimwe mu byo ahimba kandi yishakira isoko ni ukuvuga ngo kugeza kuri isaha ibihimbano bya Nahimana bigaragaza ko ari umugabo ufite ibintu byinshi bimwuzuyemo. Hari n'igihe abantu birengagiza ko uyu mugabo ashobora kuba uretse ko ashaka ibintu byo kugira ngo yogere avugwe mu bugome bwe avugwe mu bugizi bwa nabi avugwe mu gutegura imigambi mibi ariko ubundi uyu mugabo ni gafaranga ni ukuvuga ngo aho yicaye abashaka ahantu azakura amafaranga abashaka ahantu azakura ibyo aha abo yamaze kubata akabasezeranya ko azabaha amafaranga azabaha ibihembo ku buryo nitugera ku ngingo y'ibi bintu yamaze guhimba ndetse nibwira ko twanayikurikizaho nuko urabibona tekereza kugira ngo umuntu wari umusaserdoti wari umupadiri wayoboraga misa wigishaga abantu ijambo ry'Imana akabigisha kubana akabigisha urukundo akabigisha ko umuntu yubaha undi ariko ibyo byose aragenda arabicurika
hano mu France noneho akaba ibyo yahimbye bimaze gusa naho bimugera mu ijosi kandi ibyo yahimbye byose ni ibintu by'ubugome gusa ni ibintu byo gushaka kugira ngo arye indamu ni ibyo gushaka kugira ngo abone mbega ibyamubeshaho nabandi yicariye cyangwa se yikikijeho icyambere twibuka cyajegeje isi yose ni ukubangonya kwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame ko atakiriho icyo kintu urumva kugira ngo umuntu nk'uwo ahimba icyo kintu ni ikintu yicara avuga ati iki kintu ni ngitambutsa babandi basa nange mu bugome babandi batifuriza u Rwanda mahoro barakanguka barankurikira icyo kintu rero dutekereje neza nuko ngo yakomye ahantu babandi bameze nkawe baryoherwa arakizamura kirazamuka benshi ahubwo batsinzwe no kubyemera batsinzwe no kubyemera bifata nk'ukuri ndetse bagiye bamwe bagenda babazanya ese ibyo bintu padiri avuze nibyo ese umuntu w'umupadiri nkuri yabeshya ariko nibwo bwa mbere yakubise ikintu cy'ikinyoma cy'igihimbano gifite umwanda mubi gifite ikigamije ibintu bibi ariko icyo nyine nicyo yashakaga kugira ngo nyine nawe ubwe amenyekane mu bubi bwe ibyo ari byo byose reka tubivuge gutyo ko ari ububi kuko ntabwo avuga ko umuntu yapfuye kandi ariho ngo uvuge ko uwo muntu ubivuze ari muzima oya ntibishoboka kugeza kuri isaha harimo n'abatambutse baravuga bati ibihimbano bye bimaze kumuviramo ibisazi ku buryo benshi bagomba rwose bamwegere hafi bamuba hafi kugira ngo atirukanka mu mihanda noneho rero icyo kintu aragihimbye akicaraho agikomeraho agikwirakwiza mu ngabo ze agikwirakwiza muri ba bantu be ba bandi yayogoje ba bandi yatamitse yabase yagize ingwate ze noneho nabo barabyamamaza bigera kuri ariko Imana ni igitangaza ibintu bifatwa bidarasa naho abantu bose bashigutse ngo bavuge bati ibintu n'ukuri bigishidikanywa abantu bose babarizanya abantu bagiye kubona bonanya kwa Perezida wa Repubulika nyakwa Paul Kagame agaragaye mu mirimo yarasanzwe afite mu manama mu nzinduko ibyo bituma abenshi bagaruka mu mwanya wabo baravuga bati wa mugabo turamubonye ni umurwayi mubi cyane ni umusazi ni umunyabinyoma ariko bya binyoma bibi kuko hari ikinyoma ushobora kubeshya abantu usa nk'uwisekera ariko hari ikinyoma kibi ushobora kubeshya kikabyara ingaruka mbi icyo ngicyo iyo kidatangirirwa hafi cyari kubyara ingaruka mbi mwumva ko rero icyo kintu yazamuye gutyo akagihimba akagipapira igihimbano gikomeye cya mbere yashyizeho cyafashe intera idasanzwe ariko mu kumugarukana nawe cyamukubise umutwe kirawasa asa naho acitsemo kabiri asa naho umutwe urangaye icya kabiri ndetse kihuta cyane nuko yabonye ibintu bisa naho biri kugenda mbega aravuga ati kugira ngo ngaragare kugira ngo ufate umwanya hano muri za sosiyete ifuko nshyiraho ikintu cyabaringa kitariho ariko nkavuga ko mfite guverinoma y'u Rwanda iri mu buhungiro ubundi guverinoma kugira ngo ijye mu buhungiro nuko yari isanzwe iriho igahunga ntabwo bavuga rero ngo umuntu wahunze akaba ari impunzi burakeye mu gitondo washyizeho guverinoma ngo ni guverinoma ikora mu buhungiro oya ntabwo byaba ari byo benshi baje gusobanukirwa impamvu ariko nanone bamwe birukankira icyo gihimbano kuko babonaga harimo amasezerano y'ibyo kurya amasezerano y'imyanya ya yindi y'abaringa nguwo premier ministre Jean Paul Ntagara nguwo ba ministre banaka b'abadama abarunda mu bwinshi ngabo abicanyi ba genocideri yabaha imyanya ngo yaba ministre yikikizaho izo ngabo z'ubugo z'abagome z'abicanyi z'aba genocideri z'abashizi b'isoni z'abatukanyi ubwo noneho asa n'uwikingiye kibaba icyo gihimbano ndababwiza ukuri ko na n'ubu akigikomeje ndetse afite n'abakimushyigikiyemo kuko bagihahiramo kugeza ubwo none icyo gihimbano cya kabiri bakubiseho icyo kugira ngo bahimbe impapuro z'agaciro kugira ngo za mpapuro z'agaciro zibaheshe isoko zibaheshe uruvugiro abantu batangira bacanganyikira abantu batangire bibaze abantu batangira bavuga bati uyu mugabo nibite ibi nibyo ibi sibyo izo mpapuro bizagenda gute n'izo mpapuro reka tuvuge urw'ingenzi pasiporo imaze gusa naho ivugwa bashakashaka ibyo kugira ngo barye niba pasiporo mu gihugu cy'u France yicayemo igurwa amayero 80 akaba ati ngera yashyira ku mayero 75
uyu mugabo nuko ko afite ubushobozi kurusha abo Fransa ku buryo agiye gucuruza ibiri hasi y'ibicuruzwa n'igihugu nka kiriye. Icyo ni kibazo gikomeye cyane. Uyu mugabo yende indi hypothèse ya kabiri. Nuko ko uyu mugabo azi ubwenge kurusha abanyabwenge batangiye za passport mu gihugu babemerewe bafite uburenganzira igihugu cyabo afa igihugu n'ubundi gifite uburenganzira nk'igihugu. Ariko umuntu nkuriya wicaye mu gihugu runaka akavuga ati kizeho passport abenshi babyibazaho bakibaza ndetse niyo passport iyo ariyo niba koko ari passport bakibaza imprimerie y'abarasohoye iriya nyandiko ariko abenshi baje gutabura ko ari igipapuro gisanzwe bashobora kuba barajyanye nko ku mashini isanzwe bakagisohora kugira ngo babone uko barangaza abashobora kurangara ndetse afite umutima woroshye ndetse n'umutwe horoshye kugira ngo bafatwe bati tubonye pasiporo z'umunyarwanda mwene wacu. Reka mbahe urugero. Ushobora kwicara mu gihugu cy'amahanga n'iki cyacu ukavuga uti ngiye gushyiraho permis de conduire zanjye uburenganzira uruhushya gutwara ibinyabiziga ukavuga uti ndushyizeho. Oya, ni mumbabarire mutekereza aho hantu. Icyo ni cya gatatu nacyo twakwibazaho. Ukavuga uti iki gihugu gitanga za permis de conduire. Nanjye nk'umuturage utuye aho ngaho ngiye gukora za permis de conduire zanjye. Reka tujye tuganira twumvikane ku bintu, turebe ibintu bizima, turebe n'ibitari bizima. Nukuvuga ngo kugeza kuri iki gihe ibyo bihimba ruko ari batatu maze kubaganiraho, murumva ubuyobe burimo, murumva ubujiji burimo, murumva ubwenge buke burimo, murumva umuntu nk'uriya wize amashuri akageza igihe amenya icyatsi n'uruo, akamenya kuvangura ikintu gifite agaciro n'ikidafite agaciro, akakizana imbere y'abantu ati ndakibahaye ni mukigure kandi kizabagirira akamaro. Ntanaberetse ko kamaro kizagira, ahubwo akavuga ati ndagishushanyije ni passport. Ubwo rero navuze nti ibi bihimbano bifite icyihishe inyuma. Kandi koko reka cyihishe inyuma. Ubwa mbere nuko Nahimana ashobora kuvuga ati kugira ngo nzashobore kuvugwa ubupadiri mbuvuyemo reka nkimbe ibintu byinshi buriya nuko ngo azahimba n'ibindi byinshi bitari biriye aranabyicaranye ashobora kuzajya asohora uko yagiye abiteganya muri bwa bugome bwe muri bwa bwesikoro bwe muri bwa ibintu nk'ibyo ngibyo. Uriya mugabo aho yicaye yicaranye ubugome yicaranye amayere yicaranye impamvu y'ibimutera kimwe mwibyo nubwo ari ugukurikirana amafaranga kugira ngo ashake amafaranga yo kurya kugira ngo ashake imibereho kugira ngo nanone abone uko akomeza kugaburira abo yabeshye bakaba bamwegereye bamubereye imbata. Ariko twavuga ko kiriya kintu gifite amasezerano afitanye n'umuntu cyangwa n'abantu. Himba ibi bintu. Himba ko umuntu yapfuye ariho abantu bamureba. Himba yuko ufite guverinoma idafite agaciro ikintu cyabaringa ikintu cy'icyaho ngaho gufata abantu nk'uko wagenda mu nzira ukayora abantu uti nimuze turi uko ko Yesu Kristo muvasha yari afite nk'umwana w'Imana yabwiraga abantu ati mumukurikire bakamukurikira kuko yari umwana w'Imana yari afite ubwo bushobozi. Ariko tekereza umuntu noneho nka Nahimana uyu nguyu nk'uko buri wese ameze akavuga ati mumukurikire mumbere abaminisi mumbere abakozi bo mu biro mumbere ibyo abantu bakamukurikira. Ndagira ngo mbabwire ngo iki kintu ni ikintu cyo kwibazaho cyane ni ikintu cyo kugira ngo banyarwanda mukurikirane Nahimana muri ibyo bihimbano. Mufite ikindi kintu muzi yabarasezeranye n'abantu cyangwa n'umuntu ku buryo mwebwe mubizi ku buryo mutazabigwamo nyamara reka mbabwire ngo abanyarwanda ntabwo ari abantu bo kubeshywa. Ariko kandi nanone wemeye ko bamubeshya baramubeshyaga. Nabahaga urugero rw'umugenzi wigenderaga muri taxi hanyuma bahagaze ahantu umujura araza yegera idirishya yaricayeho arasunika rwose noneho amubwira abandi bose bumva ati mpereza iyo telefone. Uwo mugenzi rero yari umukobwa ahatinyuka muhereza telefone ntiyanamubaza ati kuki uyimbajije ko atari iyawe ko ari iyanjye. Ntabwo nyigo icyo kintu kugira ngo ubumve ukuntu yahise afatwa akemera kuyimuha ni mwubwo buryo nanone Nahimana afite abantu abeshya bakamwemerera bya binyoma bakabyemera bwa bugome bwa bakabwakira bakabugira ubwabo. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri abanyarwanda ndagira ngo mbasabe ikintu twumve ikintu ariko dutekereze ngo ingaruka yacyo ni iyihe. None se ubu abanyarwanda bakikije Thomas uriya Nahimana
nuko ko batabona ko amaze kuba kwabeshya ibintu byinshi nuko ko batamaze kubona ingeso mbi afite nagira ngo rero nyamuneka Info France Rwanda kuko ya ibararikira ibintu nk'ibi ngibi kugira ngo abanyarwanda dukanguke kugira ngo abanyarwanda tushyire mu gaciro ibintu ndetse tubone ibyatugirira nabi tubikure mu nzira tubyamagane agatsiko kana y'Imana kugeza uyu munsi abanyarwanda aho bari twese twari dukwiriye kubyamagana abari muri diaspora abo twasize iwacu twari dukwiye guhaguruka tukamagana ibintu Nahimana akora hari hanze kuvuga ko abantu bapfuye kuvuga ko iyi passport muzayigenderaho kuvuga ko afite ubutegetsi ibyo bintu koko murumva uwo musazi abantu bakomeza kwamukurikira mu busazi bwe cyangwa se mu busambo bwe afite abantu bibana mutabura icyo kora bamwe batangiye kujya bamuvaho turuka ko ari nk'umugudamu hari ya mukankiko yakunze kujya mutangaza mushyira hagaragara mu migambi ye mibi afite kuko yamwegera igihe gihagije aramusobanukirwa amushyira hagaragara ariko hari n'abandi bavandimwe bamwamagana harimo abagenzi banjye njye mbona kuri za YouTube nabo bajya bakagira naho avuka bakagira abo bana babanye nawe bakaba bahaye ibibazo bakabaganiriza bakababwira uwo ari we bakabwira ibyo agiye yangiza aho ngaho mu paruwasi n'ibindi uwo mugabo niba amaze gusobanuka abantu bakaba bamaze kumumenya nyamuneka reka mumuveho reka mumwamagane n'abandi bakora nk'ibyo biyemeje ariko wenda ayo masezerano yaba afitanye n'agatsiko runaka kuko ubugizi bwa nabi ayo masezerano yazamenyekana jambo ry'Imana rivuga ko nta gihishwe kitazajya hagaragara byanze byatinda ariko bizagaragara byatinda bizasohora biboneke niyo mpamvu nagira ngo Info France Rwanda nyamuneka muduhe comment kuri iki kiganiro kandi mu gisangize bagenzi bacu inshuti zacu za Info France Rwanda zitashobe kuboneka kuko kiri kumo kiratambuka kugira ngo nukuri twese hamwe twamagane ububi n'abagizi ba nabi b'abanyarwanda dufite hirya no hino haba mu gihugu imbere cyangwa se mu mahanga hirya no hino ndabashuhuje ndabanezerwe cyane mbagejeje icyo kiganiro kandi zakomeza nongere uko bwije n'uko bukeye kugira ngo turusheho gutera imbere kugira ngo turusheho kwegerana kugira ngo dushusheho kugendana kandi twumvikana mu mahoro mu buryo bumwe ku buryo abanyarwanda twagombye gusambiriza umugozi umwe cyo nicyo mbifurije kandi Info France Rwanda izagihora ibanezeza ibagezaho ibyagira kamaro kugira ngo abanyarwanda mu muco wacu dutere imbere kandi n'amahanga n'ukuri atubone neza murakoze rero yari kayumba Jean Baptiste mugira amahoro ya nyagasani.